Blog Talk Radio. Yes, ndugu Richard, ibyo uvuga ndemeranya nawe, nibyo information igomba gusharinga, ibyo nibyo cyane cyane ko bamwe nyine tuba tutabikurikiye. My point yari yo kuvuga ngo ibintu bitorangaze, abayifite tugumize tujyane imbere, ariko n'abatayifite babone information gusa, ariko twe tugumize imbere ku rugamba rwacu. Nkuko Comrade Bear yabivuze, nibyo bano bagamije gusenya ihuriro, niyo mishoni. Niyo mpamvu navuze nk'uwo duhanganye nawe niho biri inyuma, urimo kubishyiramo amafaranga menshi, urabona bariya baroya, urabona ibiki, muri abantu bose bagenda basa nk'aho babishishikayemo cyane. Mutangire mwibaze uko bitwaraga mu ihuriro mu turere bagiye batuyemo, mugane n'abantu bo mu turere batuyemo, murebe uko bitwara mu ihuriro bwaryo. Murabona yuko abenshi byo bakora ari nko kudindiza ihuriro cyangwa ari nko kugira ibiki. So nta nuko dafite gihamya yabyo, kandi buri gihe tugomba guha abantu benefit of doubt. Niyo nizo ndangagaciro turimo gushyiraho, koroherana no kwihanganirana. Ariko koroherana no kwihanganirana ntibivuga ngo turangare cyangwa se tube taken by surprise. Hari igihe biba, ariko niyo bibaye tutarangaye, nibura turaramira, turabiramira nk'uko mubona tugiye tubiramira inshuro nyinshi cyane, turamije inshuro nyinshi cyane. Wenda n'iki nakongera maze kuvuga ibyo ngibyo, ntabwo izo ndangagaciro zacu zo koroherana no kwihangana, nubwo zituvuna, we pay high price, kuko bidusubiza inyuma kandi bitagakwiye, ariko at the same time bidufasha cyane kuba a more resilient organization, is more resilient, ariko na organization yerekana yuko iri mature, ariko ikazaba n'igisobanuro cyangwa igisubizo cy'urwikekwe cya Munyangire cya Mugiriki, nibwo izaranduka burundu muri twebwe, cyane cyane mu ihuriro, itangire mu ihuriro ariko azananduka tugeze no mu Rwanda. So twihangane, biravuna, ni umuco turimo guhindura, ni karici irimo guhinduka. Iyo karica kugira ngo ihinduke rero, tutarayiha Abanyarwanda ngo nabo bahinduke, igomba gutangira muri organization yacu, ihuriro ryacu. Icyiza cyose kiravuna, biratuvuna, tukavunika, tukaba twateye intambwe nk'eshatu, bakadusubiza indi ntambwe imwe inyuma, ariko icyiza ni uko tudasubira kimwe inyuma, ahubwo tugasigaza izo ntambwe zindi ebyiri dusevinze, kandi turimo kwiga. Rero mubona turimo building systems, nkabiriya mwabonye ubu twashyizeho disciplinary committee zigomba kuzajya mu ntara zikajya ku turere, dufitiye national executive bureau ready set up. Icyo ni one of the ibyo twize, kandi bituma twongera gukomera nka organization. Ikindi ni uko na stati yacu nk'uko mwabimenye ishobora kuzakomezwa, loopholes zarimo z'ikibazo cya interpretation kikazaba addressed, ntazagira umuntu wongera kuza ngo ajye gukinira kuri sitati zacu azi misinterpretinga. So ibyo bya ikizanamo kitari very clear, I hope yuko this time committee yo kwivugurura izakigera clear. Mu magambo make nyine ndashaka kubizeza yuko ihuriro rikomeye, kandi ihuriro ririmo kugendera riba ubukombe uko baguma kutwendereza. Iyo tugiye guhaguruka turashibuka, genda kumera nka ya nzoka yiyuburura ikongera ikaba ntoya, bakongera bagasa nk'abayigira ikiyuburura ikongera ikaba ntoya. Ubwo mwanabivugira nabivuga nshingiye kuri muribuka igihe bakazungu bagenda abantu bagira ngo birarangiye mu Bubiligi, ariko harongeye haba harakomera, hagenda bamurayi abantu bagira ngo turakomera, agenda ba Rumunga turakomera, n'abangaba murabona ko twongeye gukomera. Sinzi abandi ariko nkanjye ndimo guhamagara n'abantu benshi cyane bambwira ibyo, wenda ntarinzi, ntabwo navuga ngo ni amagambo
kongwe abaguha facts kandi urabona bari bifashe so biratanga ikizere cyane cyane mu buryo turimo kubyitwaramo twihangana tutajyaginga abantu tukurikira facts ariko tunitonda tugashishoza ni ntanga gakiro nziza cyane ngere mbisubiremo ziravuna ariko it is worth it cyane cyane dukurikije ibyo abanyarwanda tugiye kunyuramo n'umuco wari umaze gufata intebe mu Rwanda wo kuba ibutumvikanye n'umuntu uhita umwitira ingibi akaba umugambanyi akaba akora Kigali akora ibiki ndumva tugenda tubica ariko at the same time to pickingamo ababikora ugasanga ahubwo niba umwaye nkaba nshaka ngo nshimire mwese ubwitange turimo kugaragaza nanjye ntabwo nakwikuramo particularly nshimire Serge batera amacumu cyane ariko ukuntu at the moment a deciding akaza agahaguruka agakora aho bwabaye nje bimpa icyizere cyane yuko on the right track and actually tuzatsinda vuba aha kandi mwabonye Kagame interview arasa nka zombi iteye ubwoba cyane and I think the stress is getting on him mwongere mugire weekend nziza abayitangiye mugumize muyigire batarayitangira namwe mutugeninge tugire neza mwakoze comrades mukomere cyane nge kwandika ikinyarwanda birangora kandi nzi yuko abenshi icyongereza nabo kibagora so voice ndumva yamfasha I hope yuko bataza kundi coding bakayohereza he kwiriye kujya ariko nabyo nibabikora mafu abazi igiswahili bazi icyo mafu bivuze nta twebwe tuvugisha ukuri ntacyo tuba duhishe uretse yuko nyine haba harimo kwitonda ngo udakwiriye kumva uko kuri nta cyangwa utagukeneye cyangwa gusuzugura nta kumve nawe ubundi tuvuga ukuri anyway ako nakari gaciyemo now kuri kino kibazo muri twese n'abanyarwanda ukijijisha ngo ntazaho comrade wacu ari n'ukuntu yahageze ndumva agomba kuba afite ikibazo ibyo kuvuga ngo ari muri Uganda categorically ni no kuko be ntago yagiye wenyine yajyanye n'umwana wa Bishop Deo ari muri Uganda yabikurikiraniye hafi akora uko ashoboye yagize uko yagize byose nge nivuganiye nawe byaramushobeye yacitse intege ntago ushobora kumbwira ngo Bishop Deo yakunda Ben kurusha umwana we yibyariye ntago ushobora kumbwira ngo yacice ku mwana we azi yuko ari Uganda cyangwa azingwa ibintu birimo kugenda ntagira icyo avuga ntakurikirane ntanashakishe living no stone unturned kugira ngo amubone telefone mukwiriye kubireba mukamenya ukuri y'abantu tuve mu rujijo ibi nimo kubabwira ko muri abayobozi kandi ashaka mbasabe yuko bino bintu bitabatera umwanya kuko tugeze aho dukwiriye kuba turimo gukora tumaze kuva waves cyangwa se umuyaga mwita umuyaga tumaze kuzi managinga ibaze ikinahari dufite uburyo dushobora kunavigatinga system zacu za resilience no kubifightinga tumaze kubifightinga ubu ngubu byo dukwiriye kuba turimo ni uku stepping up mobilization yacu ni uku holding iyi deception cyangwa se deflection with the contempt we deserving kubisuzugura kabisa kandi tukabisuzugura dushyizeho imbaraga no kumugaragara buri muntu wese akabireba ikindi nuko abo twegereye bayoboke bacu n'abayobozi bo hasi tugomba kubabwiza ukuri uko ibintu bimeze kuko kuri kuri ngo mugenzi wacu yagiye hakwiriye ahantu tutari tuzi nk'ihuriro agenda ihuriro ritamutumye agenda ntawabwiye yabwiye bamwe privately abo bamwe ntibashaka kuvuga uko ibintu bimeze ahubwo barashaka ngo bagume ahubwo bihishe inyuma yo kwangiza ihuriro kugira ngo uriya we gume nyine abura ahasigaye abandi bakabisamira hejuru
ntashobora no gutinya kuvuga ngo bigomba kuba birimo n'akaboko ka kuwo duhanganye nawe ushobora kuba ari nawo namufite kugira ngo ayobye uburari wagume arimo kumukanda wenda azagaragare nk'uko byagize. Tuvuye kuri bino bakoze kuri Kizito Mihigo, mwabonye ikinamico yuko ngo yaragiye gutoroka, mubona amafoto bakoze, mubona ibiki byose ahending up bavuga ngo yihanitse, ibintu byose murimo kwikira mwumva yuko kwihanikira muri gereza ya Ntuza bisa nka bya bindi biko gasakure yarwaniye imbunda n'umupolisi ngo akamurasa, bisa nk'uko Rwigara yapfuye, bisa nk'uko bamunyengango baje bakabashyira hagati y'umuhanda bakabarasa, baranze bakavuga ngo batorokaga kandi ari bo babazanye bagakinga umuhanda bakabicaza hasi bakabarasa. Ndavuga Muhammad Munyengango n'abandi benshi cyane mushobora kuba muzi, utabiconnecting arongo arebe abari inyuma yari no kinamico, nubwo harimo abantu bababaye ubwo ngubwo nyine numva tudakwiriye guta umwanya. Nongere mbisubiremo, twaratambutse twaragiye, ubu ngubu dukwiriye kuba tugejeje abayoboke bacu aho bakwiriye kuba bafite icyo barimo gukora, mumobiliza mu turere, mu bayoboke, tuzana abayoboke abamemba bashya, dukora ibiki tuve muri ibi ngibi. Icyo nasabaga ni uko buri muntu kuri uru rubuga twatangira kuvuga tuti yes, nabonye memba umwe mushya, nabonye uyu mushya, ibintu bidusubizamo morale atari ibi ngibi bijya kuturushya, kandi buri muntu wese akarwanira kureba ngo yakoreye ikihuriro every hour ukibaza what have I done towards the struggle, what have I done for kwihuriro. Mbere na mbere tutangire ku musanzu twese, ubu ni tariki 28 uyu munsi, turede kuba twatanze umusanzu mu minsi ibiri cyangwa itatu iri buze. Icyo ni cyo twiriye kuba tubaza abayoboke bacu bari ready, inshuti zacu ziri ready kuba zateye iyo nkunga, tuve muri muyaga, tuve muri ayo magambo, tuve muri deception, twe tujye kukuri tunagaragaze nk'uko bimeze. Ndabakunda cyane, I respect you all and God bless you, have a nice weekend.